Amen. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Shima Imana yuko twongeye kuganira ijambo ry'Imana. Aho muherereye hose, Imana ibahe umugisha. Ndabaramukije. Ni kuri cano yacu nk'uko bimenyerewe. Tuganiraho ijambo ry'Imana. Dukoreraho amateraniro yera. Tukumva icyo Imana ivugana natwe. Kwiba umwuka bayabiduhaye. Rero abadukurikirana ku migabane itandukanye no mu turere dutandukanye n'ibihugu bitandukanye ndavuga ngo Imana ibahe umugisha kandi icyo Imana iba yagambiriye gukora mu buzima bwanyu ntimukagihushe kuko ijambo ry'Imana ntabwo rimanukira ubusa riramanuka rigakora icyo Imana yaritumye rero ndasenga kugira ngo ntihakagire ikirikoma mu nkokora haba kuri wowe bwite cyangwa umuryango wawe cyangwa ibikuzengurutse ndagira ngo uyu munsi tuganire ijambo mwuka w'Imana yashyize ku mutima mbwira kubaho mu rupfu umuntu akabona apfa akabona ibintu bitagenda neza ariko akabaho kandi agakomera Yesu ashimwe cyane abadukurikirana ndagira ngo mbabwire ko igihe uzagifungura niba utarasubscribinga kuri Communion TV ubikore kugira ngo igihe twa prodinze inyigisho ujye uyibona ku bantu bafashwa n'icyo umwuka w'Imana anyuza muri twebwe turaza kuganira ijambo rivuga ngo kubaho mu rupfu ushobora kuvuga uti se umuntu uko aba yapfuye abaho ati hari ukuntu umuntu aba yumva ari mapfa kubera intambara z'ubuzima intambara z'umuhamagaro ibigerageza umuntu anyuramo ukaba wamera nka umugore wa Yoba amubwira ngo nihakane Imana yipfire mwami ahimbazwe abakristo rero babaho mu rupfu ndagira ngo mbabwire itandukaniro ry'intambara duhura nazo abakristo n'itandukaniro ry'intambara zisanzwe ibikomere tugira mu buzima mu muhamagaro n'ibikomere bisanzwe mu buzima usanzwe tumenyereye muri ubuzima iyo umuntu akomeretse niba ari mu ntambara niba yari magenda niba hari icyo yakoraga ahera ko arekeraho akajya kwivuza igikomere yamara gukira yaba gishobora gukomeza ibyo yakoraga akabikomeza yaba atabishoboye agahindurirwa imirimo bamwe hari igihe bakurizamo ubumuga ugasanga akazi yakoraga nta kigashoboye ariko mu buzima bwa Gikristo iyo ukomeretse nibwo urushaho gukora ubuzima bwa Gikristo ntabwo umuntu ava mu ntambara ngo abanze arwarakire hanyuma narangiza agaruke mu ntambara mwamahimbazwe ahubwo kuguma mu ntambara nibyo bikomora ibikomere wakomerekeye mu ntambara uwiteka tugire neza cyane ndagira ngo mvuge impamvu ndimo kuvuga ibi bintu hari umuntu usanga avuga ngo Imana ninkorera iki nanjye nzayikorera ngiye kugenda Imana nimpa amashimwe zaza gushima ngiye kugenda Imana nimpa umwana nibwo nzagaruka mu rusengero nkaza gushima Imana rero nabwo twebwe intambara y'abakristo nagaruka imeze umuntu ashima adafite impamvu yo gushima none uko agushima udafite impamvu yo gushima niko kukuremera amashimwe uwiteka ahimbazwe haleluya no kuvuga ngo niba ntinze kubyara ntago binkura mu nzu y'Imana ahubwo nkomeza kuba mu nzu y'Imana nkasenga banyita ingumba niba naratinze gushaka no kuvuga ngo mbakugumeza kuba mu nzu y'Imana nkasenga Imana barimo kuvuga ko Imana nta kintu yamariye niba nkenye ngomba kuguma imbere y'Imana igihe bavuga ngo Imana imariye iki itamara ubukene noneho muri bya bikomere by'amagambo Haleluya ntago tubyomorwa no kuvaho bakuvugira ahubwo tugumaho tuvugirwa kugeza igihe ibikomere bizakira bikijijwe no kwihangana muri icyo gihe muri ibyo bihinyuramo haleluya niyo mpamvu Eliya yabwiye Elisa ngo numbona nkigukurwaho birakubera kugize gute ukunsabye yihanganira umuyaga nivumbi n'umukungugu
ndetse n'utubo dutoya tujye tuzamuka muri Serwakira atumbira Sebuja nibwo yabonye imigabane ibiri y'icyo yashakaga. Uwiteka yimbazwe cyane. Ndimo kuvuga ijambo rivuga ngo kubaho mu rupfu. Amen. Umuntu abaho mu buzima arimo gupfa ariko umutima ukagomeza wizera Imana kavuga ngo nzi ko umwami wanjye ariho amaso yanjye azamubona n'amaso yanjye sayundi kuko nzongera guhagarara imbere y'umwami wanjye. Haleluya. Umwami atugirire neza cyane. Ndimo ndavuga ngo guma mu ntambara. Umuririmbyi yaramye ngo kubwa imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu. Ejo ndimo senga Mwuka Imana yanjyanye bwina asobanurira imbaraga z'umusaraba ambwira kiriya cyanditswe kivuga ngo imibyimbaye niyadukirisha. Mwama himbazwe bishatse kuvuga iki ngo imibyimbaye niyadukirisha inkoni yakubiswe ku musaraba. Haleluya. Imibyimba yagiriye ku musaraba ibikomere yavugiriye ku musaraba nibyo adukirisha. Haleluya. Bivuze iki? Ni ukuvuga ngo yakubitiwe gukiranuka. Haleluya. Arenganyirizwa gukiranuka biramukomeretsa ndetse kugeza aho apfa. Umwuka w'Imana arambwira ngo imbaraga zamukijije igikomere cy'icumu mu rubavu mu minsi itatu. Imbaraga zamukijije igikomere cy'imisimari mu kiganza mu minsi itatu. Haleluya. Akazamuka n'inkovu. Nibibaho niyo wakoresha umuti umeze gute niyo cyaba ari igikomere cyo gusharambuka gusa nago gishobora gukira mu minsi itatu. Haleluya. Ariko imbaraga z'Imana imbaraga zo kwihangana zihoma kino gikomere zihoma rino cumu mu rubavu. Ibyo ari byo byose icumu bamuteye ntabwo ryatewe nk'umuntu utabigendereye ku buryo yakomeretse gatoya bamucumise babigendereye bafite umujinya mwinshi. Haleluya. Bafite umujinya mwinshi wo kurwanira ikinyoma wo kurwanira umwami wabo ari bo Satani. Nibaza ko ryagiye deep ryageze kure. Uwiteka yimbazwe cyane. Ariko imbaraga z'Imana isumba byose mu minsi itatazutse azuka adafite igikomere ububabare cyangwa uburibwe. Ndimo kuvuga kubaho mu rupfu. Imana itugirire neza cyane. Umwuka w'Imana arambwira ngo imbaraga z'umuyu umwami w'abami. Haleluya. Nizo zijya zitwomora inguma iyo twizeye yamuzuye mu bapfuye. Nizo zijya zidukizikanda ibibyimba iyo twizeye yamukijije imibyimba yapfanye. Nizo zijya zidukiza ibikomere twakomerekejwe n'ibintu bitandukanye iyo tuzizeye. Nico bivuze ngo imibyimba ye niyadukirisha. Niba wizera ko Yesu yapfuye agapfandiya imibyimba agapfana ziriya nguma agapfana kiriya gikomere. Haleluya. Akazuka n'undi mubiri akazuka nta gikomere afite. Mwama tugirire neza cyane. Akazuka atavuga ngo norohewe niko Imana y'umwami wacu Yesu Kristo izagukura aho ngaho urimo gupfira ukavayo uri muzima. Ndetse abantu bashidikanya ko atari wowe abantu bavuga ibintu bitandukanye. Haleluya. Yesu ahimbazwe. Ndimo kuvuga kubaho mu rupfu. Hari abantu bapfa ugasanga umuntu arimo gupfa aranyura mu mibereho harapfa abantu baramwica n'amagambo yabo Satani aramuhekenya ariko kubw'imbaraga z'umusaraba tuzabaho mu rupfu. Niho umuririmbyi yarakomeje ararimba aravuga ngo ku musaraba hafi haturuka isoko imara inyota ngo twahanywereye amazi. Mwami ahimbazwe cyane. Haleluya. Imibyimba ye niyadukirisha. Reka dusome igitabo cy'Abaheburayo ibice 12. Mwuka wera tugenderere. Mwuka wera tugenderere ndakwakiriye muri iri teraniro ry'abari hafi n'abari kure. Abazanyumva nonaha ndetse n'igihe kizaza ndasenze ngo imbaraga zakomoye. Imbaraga zahomye uriya mwenge w'icumu. Zigira umuntu zomora. Kuko ziracyakora uko wari uri n'ubu ni kukiri. Imbaraga zomora zimanuke komora inguma zitandukanye abantu bagendana. Zimanuke komora ibikomere abantu bambariyeho batazi uko bizagenda. Mwami w'Iteka ni wowe ubizi.
Abaheburayo 12 nuko natwe ubwo tugaswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo twiyambira ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba dusiganirwe aho dutegekwa twihanganye dutumbire Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusohoza rwose yihanganiye umusaraba w'isoni yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere niyita ku isoni zawo yicaye iburyo bw'intebe y'Imana umwami ahimbazwe turaganira ku ijambo kubaho mu rupfu haleluya dutumbire Yesu wenyine niwe banze ryo kwizera ni nawe ugusohoza rwose ngo yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo ibyiringiro byari bimushyizwe imbere umwami ahimbazwe ibyiringiro bidushyizwe imbere n'iki nuko Imana itabesha kandi ariyo kwizerwa umwami ahimbazwe cyane niyo mpamvu yo yavugaga ngo mu bice 27 aravuga ngo ntibikabikwe ntibikabe yuko amagambo muvuza ari arayukuri mbarahi Imana ariyo yanyimye ibyari binkwiriye ubugingo bwanjye buracyandimo sinzigera umutima wanjye ntabwo uzigera undega ikibi kandi nzari ndapfa ntikuyeho kubunyangamugayo umwami ahimbazwe kubaho mu rupfu haleluya ngo yihanganira umusaraba w'isoni Yesu ashimwe cyane niki gituma twihangana nuko yaduhamagaye ariyo kwizerwa niki gituma twihangana nuko Imana itabesha niki gituma twihangana nuko imbaraga ziyazuye Kristo ziri hejuru imbaraga zose umwami ahimbazwe urapfa nonaha Yesu ashimwe cyane urimo uranyura mu rupfu urimo urakubitwa urimo urabyimba wumva uravunika wumva ariko imbaraga za zomoye Kristo zirakomora imibyimba ye yadukirisha ndagira ngo wizere imbaraga zamubyimbuye nawe zirakubyimbura haleluya reka dusome igitabo cya Danieli ndimo kuvuga ku ijambo kubaho mu rupfu ndagira ngo ngusubiriremo intambara zisanzwe mu buzima busanzwe iyo umuntu akomeretse ajya kuvurwa ariko mu ntambara z'umwuka mu ntambara z'umuhamagaro umuntu yakomeretse nibwo arushaho kurwana nta muntu ukomeretse ujyuvamo haleluya nguvuge ngo runaka yamvuze nguvuge ngo baramvuga uvuge ngo naratinze gusubizwa nguvuge ngo ndaturuka he ibyo bikomere nibyo turwanisha mwama habwe icyubahiro nibyo turwanisha tugatsinda intambara noneho twamara kunesha haleluya tukazuka n'ubugingo buzima wasuzugorwaga niyo mpamvu Ana yavuze ngo wari ingumba byaye karindwi aravuga ngo Imana haleluya ngo ikura ku cyavuka icazanya n'imikomangoma ngo Imana irica ikanakiza Yesu ashimwe cyagiye Penina yamwicishaga amagambo amubwira ngo wowe uratekera nde atari nyina w'abana atari nyina w'abahungu akajya mucyurira buri munsi nuko nguko umuntu apfa ariko muri kwa gupfa ngo Ana yigira inama yo kugishiro wenyine agezeyo Imana iziburindaye mwama habwe icyubahiro haleluya rero twebwe iyo ukomeretse nibwo wavansa mwama himbazwe cyane muri ayo marira muri uwo mubabaro nibwo uboneka imbere y'Imana nibwo wiyongera kujya mu bikari by'isumba byose niyo mpamvu umwanditsi wa Zaburi ya 84 yavuze ngo bagenda bagwiza imbaraga umuntu agwiza imbaraga ryari iyo hari ikintu kirimo kuzimumaramo akajya kumva zirongeye ziraje mwama himbazwe umuntu agwiza imbaraga azikuye he kuboneka imbere y'Imana umwami ahimbazwe cyane ngo niyo bageze mu gikombe kitwa baka ngo imvura nyinshi cyambike imigisha haleluya iki gikombe cyumye abantu bonyine baboneka mu maso y'Imana nibo babona harimo imvura abandi babona haleluya yabajije Yeremiya ngo Yeremiya we uruzi iki ngo nduzi inkoni y'umurinzi ngo urabona uburyo ndi inyuma y'ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze Imana iri inyuma y'ijambo ryayo tuzabaho no mu rupfu niyo mpamvu babwiye Danieli bakamubwira ngo nutaramye iki gishushanyo turagushyira mu rwobo rw'intare ahubwo aho kugira ngo areke atangira gusenga gatatu aho kugira ngo abihagarike avuga ati ndapfuye hari abantu bavuga ngo nubimanira ngibuse Imana yo ntibibona ibyo ndimo kunyuramo iki Imana ibona nuko wavansa iki Imana ibona nuko ubugingo bwawe haleluya nuko ibona ubugingo bwawe bukikurimo iki Imana ibona nuko ari yituma uhumeka niko haleluya niko Yobu yavuze ngo Imana ariyo nyiri uyu mwuka ari yituma mpumeka mwama himbazwe cyane umutima wanjye ntuzigera undega ikibi mbarahiye Imana kuko umwuka wanjye n'ubugingo bwanjye buracyandimo ndashaka kuvuga iki
kubaho mu rupfu. Abantu bakakubwira bati kupfuye wagerageje ibi nibi oya, ntabwo ari byo, ntitujya twivuza. Ntabwo tuva mu rugamba ngo tujye kwivuza. Tuguma mu rugamba, imyamba uko yiyongera. Haleluya. Uko yiyongera kukurasa, ni ku muti urimo gukora. Umuti wacu, ubwungo bwacu bwiyongera. Haleluya. Burushaho gukora iyo imvune zigwiriye. Ariko iyo uhunze ngo reka kuvunika, ahubwo nibwo upfuye. Yesu ahimbazwe. Intambara yacu rero itandukanye n'iyisi. Intambara y'iyisi y'umusirikare akomeretse baramuheka bakamuvuza, ariko twebwe dukomeretse mwamahabwa icyubahiro, ibikomere uko birushaho kwiyongera. Alleluya. Niko no gukira kurushaho kukwegera. Uko ukomereka cyane niko gukira kurushaho kukwegera. Uko uvunika cyane niko ubwungo burimo kurushaho kuza bugusanga. Yesu ahimbazwe cyane. Uko imvune ziyongera niko ubwungo bugwira. Haleluya. Mwama tugirire neza, reka soma ijambo ry'Imana. Mwuka wera ndakwinginze, ni wowe nyine turindiriye muri iyi si y'abazima. Haleluya. Reka dusome igice cya gatatu cya Danieli. Turahera ku murongo wa 19. Ngo Nebukadinezari zaberanywa n'uburakari, mu maso ye ahinduka ukundi, areba Saduraka na Meshaki na Abedinego igitsure, ategeka ko benyegeza itanura ngo rirushe uko ryari rikwiye kwaka karindwi. Maze atoranya abanyambaraga bo mu ngabo ze, abategeka kuboha Saduraka na Meshaki na Abedinego ngo bajugunywe mu itanura ry'umuriro ugurumana. Nuko baboha abo bagabo uko bakambaye, amafurebo n'imyambaro n'imyitero n'ibindi bambaye, babajugunya mu itanura ry'umuriro ugurumana. Yesu ahimbazwe. Reka dusome ku murongo wa 17. Haleluya. Ndahera kwa 15. Nuko noneho nimwumva amajwi y'amahembe n'imyirongi n'inanga n'isambuka n'amabubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, mukemera kubarara hasi mukaramya igishushanyo nakoze, ni byiza. Ariko nimutakiramya ako kanya murajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. Mbese Imana iri bubakize amaboko yanjye ni iyihe? Saduraka na Meshaki na Abedinego basubiza umwami bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari iby'Imana yacu dukorera, ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe nyagasani. Ariko nawe utadukiza nyagasani, umenye ko tutari bukorere imana zawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Haleluya. Aya makuru murayazi, ariko ndagira ngo tuganire icyo umwuka wera arimo kumfashisha muri ino minsi. Amen. Bano bagabo batanze itangazo baravuga ngo igihe kigezweho nicyo kuramya igishushanyo umwami yakoze. Uwiteka tugire neza. Barabyumva mu bihugu 120, inkuru ziratambuka amatangazo yacagaho. Uwiteka shimwe cyane. Amatangazo acaho barayumva, bamenya ko igihe cyabo kigeze. Amen. Biravugwa. Hari igihe ikintu kiza ukagira ngo kizagarukira hafi. Mwamahimbazwe. N'ikintu gitumye abakristo bacika intege nuko batekereza ko urugamba batangiye ruri bushira uwo mwanya. Mwamahabwa icyubahiro. Ariko uyu mwami w'isi turwana nawe arabizi yuko urugamba rudapfa kurangira, arabizi yuko urugamba rudashira. Niyo mpamvu ahataho bikamera nk'imvura y'urujojo ikanga guhita, agahataho kugira ngo umuntu azagamburure. Mwami ahimbazwe. Ariko Bibiliya iravuga ngo iyo ugamburiye mu makuba, kwizera kwawe kuba kugize gute, gukomera kwawe kuba guhindutse ubusa. Bakomeza batanga amatangazo, bigezeho bigera ubwami baravuga ngo hari abagabo batatu banze kugira gute. Haleluya. Ndagusengera ngo ube mu bagabo batatu, ndagusengera ngo ube mu bagore batatu, ndagusengera ngo ube mu bakobwa batatu batemera gupfukamira igishushanyo, batemera guhindurwa n'iterabwoba ry'ubuzima riri hanze hano, batemera guhindurwa n'ibihe. Mbonye yararimye ngo ibihe nibikakumare imbaraga y'umutima. Mwami ahimbaze. Nebukadinezari ngo arababwira ngo ese ni iyihe Mana iri bubakize amaboko yanjye? Hari igihe intambara iza ukabona nta hantu na hamwe nta gukira
gushobora guturuka ariko niko isi yibwiraga mwami ahimbazwe cyane haleluya twajyaga turirimba ngo iyo farao abimenya yari gucisha make akitonda yabonye inzira yo mu mazi agira ngo ni nzira isanzwe oh mwami ahabwe icyubahiro haleluya uyu mwami w'iyisi ajya yotsa igitutu umuntu ajya acana umuriro ndetse agatangira waka gake ugasenga amasengesho y'iminsi itatu ukabuzi ngo umuriro urazima wamara kuyasenga ukabona umuriro uratse cyane ukinjira mu minsi irindwi ukabuzi ngo noneho umuriro urazimye noneho aka nibabe bagicanye mu ishyiga rimwe na gaze bakazikongeza umwami ahabwa icyubahiro umuriro ukiyongera haleluya umwami Nebukadinezari arababwira arabanza bakangisha amajwi amasambuka n'amabubura ibintu biravuga birasakuza ibintu birasakuza hari igihe urugambo rutangira urubwa rutangira ukagira ngo ruzagarukira hafi ukavuga uti yenda reka nihangana amezi atanu bizaba byararangiye Imana izaba yaranshubije umwaka ugashira Yesu ashimwe cyane haleluya ikigeragezo kikanga kigakomera umwaka wa kabiri kigakomera kigakaza umurego mwami ahimbazwe cyane ariko haleluya ndimo kubabwira ngo umuntu yakomeretse muri uru rugendo ntabwo ajya ku ruhande ngo abone gukira ahubwo uko ibikomere byiyongera niko icyo kirimo kukwegera mwami ahimbazwe amasambuka n'amabubura biravuga urusaku ruraba abantu barubarara buriya ntago bari bari abagabo batatu bonyine bari bahari bemera Imana ya Isirayeli abandi bagiye bagamburura banamuka uko urusaku rwiyongeraga uko iterabwoba ryiyongeraga niko bagiye banamuka abagabo batatu barasigara ngo aranjara ababwira ngo ni iyihe mana nta mana yari yageze ababonana umwami ahabwa icyubahiro bari abanyagano uzasome mu bice igice cya mbere bwa mbere babagereye igaburo ry'umwami ngo Daniyeli agambira mu mitima kutiyandurisha ngo bamara imyaka itatu haleluya ariko gatatu nayo ifite ibanga bamara imyaka itatu barya ibishyimbo banywa n'amazi umwami ahimbazwe cyane ariko baza kuvamo harimo umuhanga n'umunyabwenge wasobanuye ibintu byose ari byo byamukijije ubwenge Daniyeli yagize bwatewe n'iriya myaka itatu bamaze batarya nk'abandi ahantu umuntu anyura nigeze kubabwira ndababwira ngo office ishuri urimo kwiga niyo biro uzakoreramo nta muntu ujya yicara mu ntebe ngo ayobore yigishe cyangwa ategeke atari byo yize umuntu akorera muri biro bijyanye n'igipapuro afite ubumenyi ufite nibwo ufashisha abandi mwami ahimbazwe cyane bano bagabo rero bariye nabi babaho imyaka itatu banywa amazi kandi bari barategekewe umusaba vino Uwiteka ahimbazwe ariko barabyigurutsa bamaze kwigurutsa ibyo Imana ibagira abanyabwenge ibagira abahanga hagati y'abanyamahanga umwami ahimbazwe cyane bigeze mu bice bitatu itanura riracanwa kugira ngo Imana yabo bayirwanye ariko barangije ngo babwire umwami bati naho Imana itadukiza ngo yihanganiye umusaraba w'isoni kubw'ibyiringiro byari bimushyizwe imbere kubw'ibyishimo byari bimushyizwe imbere abera ntabwo umunezero wacu ari uw'akanya gato ntabwo ari uwa hano Pawulo yaravuze ngo sinzi icyo nahitamo niba ari ukubaho niba ari ugupfa ngo meze mu rungabangabo kuko nahitamo gupfa ngo nsange umwami wanjye ariko nanone kubw'umurimo w'ubutumwa bwiza ndacyashaka kubaho kandi ntabwo yarabayeho mu buzima bunejeje mwami ahimbazwe cyane aho tujya harahenze kuruta aho turi Yesu ahimbazwe abagabo baravuga ngo rero nahitadukiza tuzapfa tuyiringira kandi tuzi ko ibasha kubikora ntabwo twizera Imana kubera ko iri bubikore twizera Imana ko niko itanabikora iri buguma ari Imana bitazahindura icyubahiro cyayo kandi ibyizi dutegurira imbere birakomeye cyane kuruta ibibi turimo kunyuramo uyu munsi uretse ko hari abantu babayeho mu buzima nk'ubwa Yesu avuga ati ko ngiye gupfa bimariye iki iby'umurage w'umwana w'imfura ariko ndagira ngo nkubwire ngo ejo ni heza destiny yawe amabuye uterwa arangana n'uko ingana imbere urubwa wambaye rurangana n'uko ungana imbere agahinda ufite karangana n'umunezero uri imbere Imana irimo kuguteganyiriza
Hallelujah. Izera Imana ntabwo uri bupfe twebwe tubaho mu rupfu. Abantu bakabona dupfuye. Umwaka ukurikiyeho bakabona bakavuga ati ntabwo twari tuzi ko ari kubizagenda. Mwamahimbazwe. Ngo barangije amasambuka n'amabubura bibonye urubwa rudakunze. Haza iki haza umuriro. Urubwa hari igihe rwanga ukarutsinda wajya ko ukabona haje ubukene wajya ko ukabona haje indwara umuriro hakazi kirenze urubwa Yesu ashimwe haleluya njye mpura n'abana akavuga atari ko njyewe bizahereraho igihe nahereye amasambuka n'amubura aracecetse umuriro barawenyegeje mwamahimbazwe umuriro bawenyegeje karindwi ngo babanagamo uko bakabaye n'amafurebo yabo ngo ari ku muriro ucagagura imigozi yari baboshye ngo ahubwo ufata abari babajugunyemo ngo bugiye gucya mwamahabwa icyubahiro ndagira ngo mubwire ngo nta gupfa ahubwo bugiye gucya abantu babona umwami wawe Nebukadineza kandi abantu bazabimenya neza bazabimenya neza ko ari Imana bazabisobanukirwa neza nta marayika wabwiye Nebukadinezari ngo uwa kane n'ishusho y'umwana w'Imana oya haleluya reka nkubwire ibikubwira ko Imana itariho birabizi neza Nebukadinezari kuki yababwiye ngo Imana iri bubankize niyihe ariko arebye mu itanura yamenye umwana w'Imana ahishurirwa umwana w'Imana mwamahabwa icyubahiro cyane imbaraga zikurwanya zizi imbaraga z'Imana isumba byose niyo mpamvu bisa naho bigufatirana niyo mpamvu bisa naho bikuzibiranya utarahumeka hakaba haje ikindi utarahumura hakaba haje ikindi ariko ndagira ngo mbwire umugore n'umugabo bankurikiranye ugomba kubaho ukabaho no mu rupfu ugomba kubaho ukabaho n'igihe ubona kubaho bidahari ariko birahari uri muzima imbaraga zazu Yesu Kristo zirakuzura izamwomoye ziriya nguma zirakomora Yesu ashimwe abantu basengera ibigeragezo ngo bitabageraho ariko haleluya iyo udakomeretse witeka imbazwe cyane inkovu ziravuga kuruta amabuye wakwepye iyo werekana inkovu ziravuga niyo mpamvu Toma yavuze ati ndemera ari uko mbonye inkovu umwami w'abamatagira inkovu ntabwo Toma aba yarabaye mu bigishwa be Uwiteka tugire neza cyane rendagira ngo uyu munsi nkubwire ngo tugomba kubaho mu rupfu twebwe ntabwo dukomereka ngo tuve mu ntambara haleluya ntabwo dukomereka ntabwo tuvunika ngo tuve mu ntambara turagenda mu mbago tugenda nk'abari mu mbago tukagenda nk'abari mu kagare ariko tugakomeza mu ntambara Uwiteka himbazwe cyane haleluya ndagira ngo mbwire umuntu unteze amatwi n'uzantega amatwi ushobora kuzabona iyi nyigisho haciye imyaka ingahe ariko ndagira ngo nkwibutse ko Yesu yazutse yazukanye inkovu ntabwo yazutse afite igikomere imbaraga zamukijije ririya cumu igisebe kigakira nawe ziracyahari ziwomora inguma zawe ihangane tuzabaho mu rupfu tugomba kubaho mu rupfu tugomba kubaho turira tugomba kubaho dutaka ariko igihe cyagera bwaca mu gitondo bakabona mu itanura muri wa muriro harimo ishusho yindi batajugunye haleluya hari indi shusho Yesu ashimwe haraho utaragera kugira ngo ishusho igaragare haraho utaragera kugira ngo ishusho yubakane igaragare uracyari wenyine ihangane Yesu ahimbazwe uracyari wenyine tuzabaho no mu rupfu bano bagabo ntago bagiye mu itanura bafite ibyiringiro byo kugira gute ibyiringiro byo kubaho baravuze ngo icyo tuzibasha kudukiza mwama tugire neza cyane ariko nahita adukiza rero iryo jambo icyo uvuga mu mutima icyo satana ashingiraho ahunga cyangwa gusenya ndagira ngo nkubwire uyu munsi ngo ugomba kubaho mu rupfu imbaraga zomoye inguma za Kristo zikomore reka ngusengere mu izina rya Yesu se umwami wacu Yesu Kristo nzamuye ijwi ryawe nizeye ijambo ryawe nizeye imbaraga zawe mwana w'intama w'Imana wagaragaye uru wa kane mu itanura ndagira ngo ugaragare uru wa kabiri kuri uyu mudamu gukeneye ugaragare uru wa gatatu kuri uyu muryango gukeneye cyangwa ugaragare uru wa gatanu cyangwa ugaragare uru wa mbere ariko ugira umuntu usanga muri uyu muriro wiyereke abamuzengurutse wiyereke isi haleluya uko wazutse ukigaragara mu murwa
adome zavo tiakozanda. Abari kugaragara muri uyu mudugudu uyu muntu atuyemo. Abari kugaragara muri uyu mugi uyu muntu atuyemo. Abari kugaragara muri uyu muryango uyu muntu avukamo uwo yashatsemo. Ndasenze ntama w'Imana wigaragaze. Ha! Uko wigaragaje igihe abigishwa bari bumiwe batazi iherezo ryawe mwaragendanye uko ari bitangaza ariko igihe kigeze bagera hano baburi apfuye bamureba arashingurwa bamureba ariko uzutsura biyereka ndagira ngo uyu muntu mwami wizeye ibyanditswe akizera ijambo ryawe agasengerwa agasengera n'abantu aho bigeze bimeze nka cyagiye barutarazuka icyo abigishwa batekerezaga ariko bongeye kukubona imitima yabo irahembuka ndasenze ngo uboneke kuri uyu mugabo uboneke kuri uyu mushumba uboneke kuri uyu mukobwa wongere wiyerekane mwana kuzuka n'ubugingo ndasenze ngo imbaraga zawe zagukuye mu rupfu zikuri uyu mudamu mu gisebo ndasenze Uwiteka we ngo ijambo ryawe rigire ububasha ijambo ryawe rigire imbaraga kuri iyi nda imaze imyaka idasama kuri ibi bibero bidakikira ijambo ryawe nirigire ububasha amajwi aceceke wiyerekane uri uwa kane muri uyu muriro wiyerekane uri uwa kane muri aya magambo wiyerekane Uwiteka we ndakwinyize ngo wiyerekane wiyerekane ku barwayi imbaraga zo mu inguma mu minsi itatu zishobora kumya kanseri yari imaze kumunga amagufwa imbaraga zakomoye imbaraga zabyimbuye iriya mibyimba imbaraga tevozi ya makoranda ba Uwiteka we nibutse ibikomere by'inga wakubiswe nibutse ibikomere by'urugata mu mutwe ko wazutse udafite igikomere na kimwe ndasenze aho uburibwe bwari bwarageze kuri uyu mubiri aho ibitoboro by'ibisebe byari bigeze aho kumungwa byari bigeze ntabwo bireze ntabwo bibabaza kurutinga ndasenze rero imbaraga zagukijije iyi misonga yinga ku musaraba imbaraga zakomoye izi ngoma zinga wakubiswe ku musaraba zimanuke komora umuntu uneza amatwi zimanuke kuvura indwara zitandukanye zimanuke gukiza ibibyimba bitandukanye zimanuke gukiza mu izina rya Yesu Kristo uyu muntu urupfu rwari rumaze guhekenya batangiye gutegura ndasenze ngo mu izina rya Yesu uko wabonekeye babiri mu bigishwa mu nzira ijya Emawusi barimo kuvuga ibyawe Uwiteka we hari urimo kuvuga ibyawe nk'inkuru ariko atari impamo ndasenze ngo uyu wumvise inkuru z'ibyawe akubone umubonekere imbaraga zawe zigaragare imbaraga z'Imana nizigaragare mu izina rya Yesu indwara nizikire ingumba nizibyare impumyi nizibone bipfa amatwi ibyumve ibiragi nibivuge uracyakora ntujye uhinduka witwa ndiho kandi uri uriwe uko umuntu agukeneye umukene ugukeneye umwiyereke mushomere ugukeneye umwiyereke ndasenze mwami umupfakazi urimo kurira ahantu nuracyishura amadeni uracyigwatiriza ukagirira abantu bawe neza igwatirize ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya dufite ibihamya by'ibyo wakoze twizeye ijambo ryawe icyubahiro ni cyawe urakoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.